mwayibonye ariko niko mwayibonye neza ndakeka mwayibonye neza umva Hello family. Oh my god. Now muri umuryango wacu. Ubu noneho oh my god. Ndabashimiye by'umwihariko. Cyane wowe muntu ukurikirana ibiganiro byacu hano kuri Mr and Mrs Pizzo Family Show ndagushimiye. Aho uri uvuge ngo ndishimiye nanjye. Ndimo ndateza imbere cyanda fata mu bitugu cyanda zamura iriya family. Turagushimiye cyane chime nanone umuntu by'umwihariko wafashe umwanya we agahera kuri episode ya mbere iyi siri cyangwa se seri ni episode shatari ya gatatu ingiyi ya mbere ari yo gukora ground beef naraziberetse kuntu twatunganyije izi nyama neza tukazisya tukazigabanyamo kabiri zimwe twakira muri firigo izindi twakoramo baga zose uzikora mu buryo butandukanye iza baga zirahangaho uyu munsi iyo ari ya mbere iya kabiri yari yo gutunganya umugati mwiza twikoreye mu rugo guys n'umugati twikoreye mu rugo mwibaze nawe tumenyeye kuvuga ngo umuntu ajya mu ruganda akajya kugura akajya kugira gute hoya no twikoreye mu rugo ariyo iyi ngiyi murimo mureba hano ari nayo tugiye gukoresha dukora baga zacu z'uno munsi. Oh my god, I can't wait ndababwiye ubu munsi ni fire ndishimye cyane ariko uzi gutangira episode ya mbere ya kabiri ya gatatu byose biterwa nango bira nkozi ya mbere nkabona wapi ya kabiri nababwira ngo yewe nabonye nta kirimo ndabireka kuba ngeze ku ya gatatu ndwa ngo mwansapotinze kuva ko yamba kugeza ku ya kabiri ni ya gatatu ndavuga nti reka nubundi nyihe family ni nkuvuga ngo ni umwana wisanga wabo natwe umuryango wanjye wisanga wanyu bimeze biterero uyu munsi murabona ibintu mfitanga urebye byose wabibonye mu episode atangira usibye ibi ngibi biraha uyu munsi mfite za viande hashe cyangwa ground beef cyangwa se inyama se hariba zitumurama wanjye mfite umugati nawo beretse hariya twikoreye tubyongereho entre parenthèses twikoreye hano nge namwe twarawukoze na Mrs P ariko kamera ubundi tukongeraho igitunguru cy'umweru lelas tukongeraho inyanya n'ibirungo dufitanga harimo cya kindi cya BBQ seasoning muri description kirimo harimo cya kindi cya chipotle harimo black pepper akazamo n'umunyu umunyu we ntago ari ni icupa ariko nyine hajyamo umunyu hakiyongeraho cheese hano udukunda white cheese American cheese ariko ya white ni American cheese ariko isa white kwaje haba ni y'umuhondo ibyo tugiye gukora waba ukunda y'umuhondo waba ukunda y'umweru waba ukunda ndibita believe Swiss something like that ivangiye umweru n'umuhondo byose biterwa no guyawe dukunda umweru niyo mvu yari dukoresha no munsi ubundi hakabana butter ibintu bike cyane narababwiye ibintu byose tubereka hano ni ibintu bike ntabwo dushaka kujya kure oya bike bya make turye neza niyo goal. Okay guys, reka tutangire ikiganiro cyacu y'abakunda. Mu gutangira rero nta bigoye birimo ntaki kwako ibyinshi ntibabwiye twarabyikoreye muri episode 2 zabanje. Utari wazireba please uhereye kuri ikiganiro please zirebe kwazira gufasha kumva ikiganiro impamvu tugikoze ikiganiro impamvu kigeze kuri uno munota cyangwa se ibyo duhereyeho kandi tsko bikubaka kandi bikagufasha nushima umpe like na comment niba ari ngombwa uyime rwose ifite. Okay, turahera rero ku nyanya zacu. Dufite inyanya nziza, inyanya ugiye kurureba ureba urunyanya rukomeye pano urunyanya rwasaye turarukata kugira ngo wenda cyeka no muhareba kayimbize ku ruhande. Turakata urunyanya rwacu hano hari iyi nkondo y'urunyanya turaza tuwakureho
tubigize ku ruhande. Ku nkondo ntabwo tuyishaka, same thing nahangaha inyuma yaho turahakuraho hasigara urunyanya rumeze gutya. Niturangiza turagerageza bitewe n'urunyanya rwacu uko rungana, turakatamo ibice bitatu. Urabona ni ibice binini. Ibaga ntabwo dushaka gusondeka, turashaka ibice rwose bifatika bitatu binini rwose bigaragara. Twongeye dufata urundi runyanya dukureho inkondo yarwo, dukureho inyuma, hanyuma tugerageze tukatemo ibice bitatu byacu. Nkunda inyanya. Wumva udakunda inyanya nini muri baga yawe, ushobora gukatamo uduce twinshi cyangwa se ukagabanya size, ariko nkunda urunyanya rwumvikana kubera ko ndibereka turaza kuzitekaho. Utetse urunyanya rusa nk'urugabanya epeseri. Niyo mpamvu making sure yuko urunyanya rwanjye dukase rujya kubaho runini kugira ni rugabanya epeseri ruza kuza rufite akantu kagaragara. Turazishyira ku ruhande. Urunyanya rumaze kuba tayari, tuzikize ku ruhande ruriho isahane yacu. Turahanaguraho inyanya kwa inyanya zifitemo amazi. Ntabwo dushaka yuko hagomeza gutoha. Tumara gukata urunyanya rwacu turushyize hariya, same thing turaza ku gitunguru nacyo. Igitunguru nacyo urareba kiba gifite ahangaha ibibabi bitereye hanini cyangwa imizi, nawe ushobora kubanza kuhakuraho ukashyira ku ruhande kubera ko harakomera kandi bari umugati uri buteke ntuhishe ibintu cyane. Ntabwo mba ashaka rero ibintu umwana ari burekarame cyangwa se undi wese ubiriye wajya kuvuga ngo habaye ibibazo. Turakatamo ibijya kuba bitoya, ntago ari binini cyane dushaka kubera ko wari binini cyane biragorana gukacanga. Kuri ya nkondo nimara kure inkondo ubundi gerageze ngende nkata ibi biringaniye. Ntago ari ngombwa kugira kubera ko n'ubundi buri bicagagure, ntago ari ngombwa ko byose bibuze bingana. Maze ukata ibitunguru byacu turabishyira nabyo ku ruhande, ni ibiziga bise nakase, usiye ko nyuma turi bubitandukanye. Yacu tugaruke rero kuri lelas cyangwa se leti cyangwa se mu kinyarwanda banza ari nk'ubwoko bw'ishu uko nabyita. Urabona nayici cya kirindi cyaryo gifashe mu mizi. Byo rero ntabwo turi kata cyane, turaza hatagiye umweru cyane ubu ntakomeye. Turafata twakate. Urabona nkase aho umweru cyane hakomeye makuyeho, makire ku ruhande. Ubundi icyo tuba dukeneye ni ibibabi rero. Urabona nk'iyi ngiyi ifite ikibabi cyiza, ariko kwa ko baga zacu n'iz'abana ni baga ntoya, ntabwo ziriwe baga nini. Ushatse wakigabanyamo kabiri ikibabi cyawe. Bana dusigaranye ibibabi rero. Ibibabi nibyo dushaka, uduto cyane dukuremo, nta nyungu dufite muri no baga. Twadukoresha ahandi, bakwisevinga ku mboga, salade yindi, iki cyose, ariko dukeneye ibi bijya kubaho binini. Ushobora kureba gutya nyine ukabona ko ni ikibabi kinini kimeze neza. Ibyo dufata rero tube nabyo tubishyize ku ruhande hano hacu. Yani icyo bagikoresha iki nacyo nakigikoresha, ariko nagifiteho iki kirindi gikomeye. Iyo ufite ikirindi gikomeye ntabwo wiri kugikoresha,
ugikuraho ukagisevinga, ahubwo nyuma uri buze kubikoresha salade mu rugo cya kintu cyose washyiramo izi leti ushaka kugikoresha. Tuba tubishyize ku ruhande ibi nabyo. Okay, numara gukora isuku nuvuga ngo dukase kambizuminge neza na kugira ngo mubibone. No kuvuga ngo ndakeka no mubibona neza, dukase urunyanya, ikiziga, dukata leti dukora cya kintu gusa gikomeye cy'umweru nicyo dushaka gukuraho, ubundi dukata n'ibitunguru ibiziga. Nta bintu bigoranye birimo rwose, habe na gato. Okay guys, ndakeka mumaze kubona uko zimeze zizuminze na ground beef yacu, ndakeka mumaze kubibona. Izi rero nuko zimeze, tuba tuzikize ku ruhande for now. Tuze kuri ya ground beef yacu. Iyi ground beef yacu mbere na mbere nkunda harimo aka black pepper. Ndagereranya bitewe n'ingano ufite. Nk'ubu ngiye hano ndagereranya kirimo nk'ibiyiko bibiri bya black pepper, ntacyo biri byice rwose. Ushaka gupima wapima, ariko ubaye bizi kugereranya n'ijisho nabyo wabikora nta kibazo. Ibiyiko bibiri that's enough. Ndakoreshamo ka karongo dukunda ka chipole, kano abana banjye bagakunda cyane, nanjye byongeyeho kajya kubaho akarungo karyohera, ko nta karyohera cyane. Abantu bazi wenda nk'urugero kirungo cyo muri Afrika nandi bikibabwira wenda niye hari akarongo byajyaga kugira bajya bashyira mu isupu, nako ndashyiramo nk'ikiyiko kimwe. Hano yakandi kantu kitwa BBQ seasoning, nubwo ari kanito BBQ cyangwa se kotsa kumbabura hariya, ariko hano muri baga kararyoha pe, kararyoha cyane. Wagakoresha waba wotsa hanze kumbabura cyangwa se utetse hano kuri stove, utetse za baga, kwako baga utekwa ahantu hose, yaba ari kumbabura hanze cyangwa se yaba ari hano ku ishyiga. N'ubu tugiye kubikorera ku ishyiga kugira twereke abantu ko ushaka kubyikorera mu rugo nta kibazo. Ushyiramo ikirungo rero tumakinga sure ko kigiye hose, urazunguza, ntabwo naga ahantu hamwe nguze kuvanga, urazunguza kuko nababwiye ntabwo dushaka kuza kujya muri baga yacu ngo tugende tugira gutya hoya. No kuvanga ikirungo ni buhoro kwa ko ntabwo dushaka ko inyama ukuntu zikoze ukuzivanga ka kanurira twasizemo. Abarebye dukora ibihande nababwiye ko izi viande hashe cyangwa se ground beef, nababwiye ko tugerageza kusigamo hagati ya 7 n'10% y'ibinure. Urumva rero ubivanze bisa nkaho uri mu bishyushya bikagabanuka, aho bigabanutse nta duteka inyama agasanga yumagaye. Ntabwo tubishaka rero no kuvanga, turitonda. Niyo mpamvu ushyiramo ikirungo urakinyanyagiza, urabona nk'ubu hose ukareba ko washyizemo ingano ku buryo n'uvanga gusa ro kugira ngo hasi kigereho ariko bitagufata umwanya munini. Ndashyiramo umunyu, ndakoresha kano ka grinder kanga k'umunyu kugira ngo naho tujyamo hose kandi ungana. Okay, ntabwo no musiri ushyiremo ibirungo byinshi, turashaka ko iba rwose ari umwimerere. None ni ibirungo bitatu gusa nkizemo 4, ubwongeho n'umunyu bitatu, wongeraho umunyu we n'iteka n'itegeko cyangwa se niko bimeze. Ubundi ushobora gufata buri kintu cyose ufite cyari cyose, ariko kwa ko ndi bukoresha n'undi pari knife, n'ubundi niko mbangisha kugira ngo nanirinde kwanduza ibintu byinshi. Kuvanga urabona ndakoresha umutwe wako, ngende mvanga gutya. Hari imashini uri buvanga ibintu byinshi, hari imashini zabugenewe zivanga, ariko hano ni mu rugo irafangisha kangahe. Hano ntabwo ndimo nshaka kugira ngo rwose mvange ngo ngende mpubaganye ibinure by'ino nyama.
usange byagiye ibi sauce oya akoresha agatwe kayo gusa kugira ngo making sure ko hasi ikirungo kigezeho ninza kuyifata iyo mfata yose nsanga iriho cya kirungo cyanjye nashatse. Kandi byibutse ko muri burger ntabwo cyari ibintu byinshi, tuba turi bushyireho ama dressing, turi bushyiremo ubuntu ashobora gushyiraho umunyu nyuma gukunda imyunyu myinshi. None twe dukora moyenne, kandi cyane umuntu ufite umwana akora moyenne rwose. Burger nta muntu ukunda ibintu byinshi, ahubwo usanga abakunda imyunyu cyangwa ugira ati cyangwa yongeraho nka ranch, ketchup, mustard cyangwa se indi dressing yose waba ushaka. Okay, ibi rwose birahagije. Unarebesha ijisho tubona ko bya ahantu hose ikirungo cyagezemo. Bibutse ko inyama ziba zifitemo utuzi, ntabwo ari ngombwa kujya gukora ibintu byinshi. Okay, turangiza ndayishyira ku ruhande. Akandi kantu kibanga, umunzani. Iyi ni iminzani yagenewe gupima ibiryo. Iminzani yagenewe gupima ibiryo ipima muri kilogram, gram, ounces cyangwa pound. Burger rero burya nyayo, kugira ngo ukore burger nyayo ukenera byibuze ko iyo burger ubureme ya pari leta burger pari cyangwa se uriya mutsima w'inyama ujyamo hagati ko uba ufite ounces 3.5 kugeza kuri 4. 3.5 kugeza kuri 4 ounces. Abana bari muri Amerika nibo bavuga muri ounces kubera ko turi muri Amerika, ariko mu magarama ndakeka ari nk'amagarama 100 kugeza ku 113 gutyo bakoresha amagarama. Niyo rero niho hantu mu kujya kuzinga cyangwa kureba utuboro turi buvemo ya mitsima ya burger, turakoresha aka kantu, turakandaho hazemo ounces. Hano hari udupapuro bifashisha, udupapuro nifashisha abekinze utuma umwanda utaza ku kintu cyangwa se nta n'ikindi kintu kigize. Turakandaho tukubwire imashini ko agapapuro nta kibazo gafite, bibe muri 00 nk'umunzani usanzwe. Turatora akambere tukase nk'abo gakoramo akazeru gato kugira ngo umunzani uze kugapima. Turambikeho hano tutegereze. Nk'ubu nk'aka karapima 3.14. 3.14 ntago yuzuye ubundi umutsima ugenewe burger. Niyo mpamvu dufata kandi gatoya. Nkunda nge kubanza guteruraho, twongeraho kandi gatoya, tuzane dushyireho. Haka kari 3.99. Iyo rwose utongera akantu utagize gute, iri hagati ya 3 n'igice na 3 n'igice na 4. 3 n'igice na 4 rero 3.99 birimo hagati bwo iyo ngiyo yabaye lace. Turayikuraho, nitumara kuyikuraho turaremamo akantu kameze nk'agapira. Uragira gutya, ntabwo ari ngombwa rwose kugira cyane, uragira gutya nk'agapira ushyire hasi. Twongere indi, dukora akantu kameze nk'agapira, turambikeho. Iyi ifite 4.27, ni nini. Turayikuramo, turakuraho haka nk'uyorona gahasigaye 3.92 birimo handi hagati tubishaka. Iyo turayikoresha, twongere indi. N'uri muzinga ugenda wumva nyine size, ugenda wumva size ukagereranya. Twongere dushyireho. Iyi ngiyi ifite 3.92 nayo turayikoresha. Hano ko ukuzinga nyine uranagereranya no mu jisho, ukahita uvuga uti byanze bikunze birajya kungana. Wareba ko kugasanga urumva intervale y'igice nini, urebye usanga bijya kungana koko.
iri muri ya televari. Urabona nawe unarebesheje ijisho nimba kamera imbibereka neza, urabona ko nkaka naka akagashobora kuba ariko gato paraporo yaka katurebe. Ifite 3.56 nayo twakayikoresheje, ariko kubera ko ari ntoya cyane paraporo y'izi ngizi n'ubi kuri limite, nshobora kongeraho akantu gatoya kugira ngo zize kuba zose ziri hafi byiza na 80 na 90. Haka nongeyeho kabaye na 70, tukongera kandi kanongeyeho kabaye 3.99 cyangwa se 3.99 cyangwa 3.99. Aka turagakoresha nako ni sawa. Uzingama akantu rwose kameze gutya, shyira ku ruhande, twongere akandi. Kagafite 4.9. Simba ishaka ndakuraho akantu. Kamweho gasigaye 3.91 imeze neza. Turayizinga gutya kazeru, shyire ku ruhande. Then finally yanyuma akanyuma kuba ari kanini ho gakuraho, turazinga nako gutya, shyireho 3.74, katwongeraho kano 9. Heyo kano kara 3.99, ariko harakaye hano tugakuraho katica imibare, turebe neza. Ya, kano gafite 3.99 nako turagakoresha. Urabona hasigaye akangaka. Utu dusigaye rero hari izo twagiye tubona zifite 3.70 kangahe. Tuvuge nk'urugero, ndakeka nk'iyi ngiyi yari ifite 3, oya ngari iyi ngiyi ifite 90. Iyi ngiyi yahite 3.92, dushaka kongeraho gatoya kugira ngo bibe byuze na 99.8 ubu ngubu. Tugahine ko ntabwo dushaka kwangiza inyama. Turebe iyi ngiyi yari ifite kangahe. Cyenda kabiri nayo. Bese tugenda tusaranganya. Zaje twagiye tuburaho utuntu tugira dute, tugira dute no mwanya wo kugera no dusaranganya aka kantu gato kasigaye ahangaha. Turebe ingi 9. Ya 99. Tuzinge sigaye akangaka, kekire into yari yingiyi 92 97 ya zinc. Okay, tukuyemo udupira dutandatu cyakiki ku ruhande. Murabona ko dukuyemo udupira dutandatu kwiza twose, tuburaho duce dutoye, gace kamwe duce tubiri kugira tuzuze ama ounces ane. Ounces ane mu magarama ni amagarama 113 gutyo ku bantu bakoresha mu magarama, ariko twebwe ni muri ounces. Urumva muri ounces rero ni 3 n'igice kugeza kuri 4 niho baga bashaka kwiba. Hari umuntu tukiranga ashaka kuteyoza kati byose bya 3 n'igice 4 byavuye kuki se umuntu atagira 5? Nge nkunda inyama nini. Kuki se ntagira 7? Kuki se ntahita mfatamo nkahita nkora imwe ifite rimwe n'ifite 5?
ibyo rero impamvu umuntu abikora ni urugero ruri standard kugira ngo tureba babara ubunini bwa baga babariye ku rugero ubushyuhe buzabamo buzatransfera muri izo nyama. Ntabwo ushaka yuko iyi ngiyi bifite 7, iyi ifite 1, iyi nuyishyira ku muriro pa, iyi ngiyi birahiye, iyi iracyabura iminota 10. Urumva ko byaba ku mutetsi umwanya ni ikintu cya mbere. Rero uzabigerageze uwo iyi pari cyangwa se kakabor cyangwa se iyi viande hachée tugiye gukoresha muri baga, uwo zingana ubwo kuva kuri 3 n'igice kugeza kuri 4 niyo standard ijya mu mugati usanzwe. Ubundi n'imigati uzasanga abantu bose bakora hanze ahangaha. Wenda wakoze umugati munini ushobora kongera inyama kugiye gukoreshamo, ariko iyi ngiyi ubushyuhe uko buhisha ikintu gifite ounces 3 n'igice kuri 4 ni bimwe. Nuko ngo hamwe nge nimbinzi kwifite 3 n'igice ifite 4 nshobora kwita narura iyi ngiyi mu gihe ngiye kuyarura ina Philippines nagaruka nayo yahiye nta kibazo kirimo, ugasanga biri ku muriro umwe. Iryo ni ibanga rikomeye ry'umutetsi. Ntuzari ikintu kidahiye ngo gitere umuntu mu nda cyangwa kigite, cyangwa se ngo ushiririze ikintu cyane umuntu asange ari ikintu cyumagaye, cyane cyane ko izi nyama dushaka ko zize kuba ziri tenda ariko none zihiye. Okay guys, ngaho rero reka tugende duteke inyama zacu. Okay guys, so tugarutse na ya ground beef yacu. Hako muratubona? Muratubona ikirungo cyinjiye, inyama imeze neza irumutse. Bya nababwiraga guys, uzacunga ibinure biri mu nyama yawe. Nuvuga ngo ugiye gukora burger 7 kugeza ku 10 ya fat iremewe. Ibyo kuvuga ngo 50 kuri 50 izaza inyerero n'ukuntu kumutse, n'ukuntu kameze neza cyane, kafatanye karibo. Reka rero tugakorera umuti. Uyu munsi nazuminze kugira ngo detail zitaducika. Detail bari kuri detail. Uhumbye ukuraho kandi aka episode kararyoshye. Na ka gatatu mbibutse hari izindi ebyiri zabanje muzirebe. Imwe ya ground beef, indi yo gukora umugati guys. So beautiful and tasteful. Okay, let's go. Turacana ishyiga ryacu rero na mashyiga 2 kwa turimo turakoresha ipanu ijya ku mashyiga 2, ariko n'waba ufite ingi imwe isanzwe yo mu rugo nayo wayikoresha. Ushobora kuba ari ukoresha ugashyira ku ishyiga rimwe, ariko kwakonye cyangwa guteka vuba kandi ku muchef ikintu cy'umwanya ni ingenzi cyane. Niyo mpamvu itanshyira ku ipanu irambuye. Icyo nkora rero ndavuga ngo ndareka ipanu yanjye hahandi burya uturimo nasuzuma ubushyuhe. Ugize gutyo kumva ubushyuhe urimo wumva ahantu hose ni bumwe, umenya ko ipanu yawe iri ready kugira ngo iteke. Technique utabizi urakoresha akantu gasuzuma ubushyuhe, thermometre urayigeraho wumva, ariko nkanjye gutya hita mbyumva. Nta kindi bigoranye rero, nta gushyiraho amavuta, ntushyiraho butter, ntugira gute. Fata ka gapira kawe kwa kundi kameze gutya ukarambike hano. Numara ko karambikaho gutya urumva ko izafati zitangiye kwitwika. Kwa cyo gukora smash burger urahita ugakana. Ntago uri burindire ngo ukande cyane, urakanda uganisha ku rugero rw'umugati wawe. Nkanjye ndi bukande nganisha kugira ngo nsige byibuze igice cya inch. Baga yanjye ifite thickness y'igice cya inch. Urabona kandi urabona ko ni ibintu byoroshye no kwihindura, ni ibintu byoroshye cyane. Ni gutya, ariko ntabwo zizageze igihe nuko naberekaga. Uyihoreye zose ukazishyiraho
ureba ko wazikanze zikamanuka zijya kuri epeseri imwe. Epeseri imwe niyo dushaka, ntabwo ushaka kugira ngo kimwe kibe kinini ikindi kibe gitoya. Yageze igihe nshaka kuyihindura ya mbere nashyizemo. Murabona ko ibanga ni ukugira ngo ya epeseri nimba ari igice cya inshi nashatse kigumize. Muyirebye murabona ko zose ziri flat, kandi ziri flat ku gice kimwe cyakora epeseri imwe. Nicyo nshaka. Nk'iya kabiri nayo nayihindura. Ibi nibyo rwose nshaka kugira ngo mbone iya gatatu nayo nayihindura. Iya kane ntera yageze igihe. Urabona ugikanze ukabona ikinyenya cyane ibitari yageze igihe. Nk'ubu iyi nayo nayihindura. Urabona ko uko gihindura no ko yatangiye gushya igenda izana noneho ya juiciness. Urabona ko nk'izi zatangiye kuzana juiciness, nayo nayihindura. Ndaba ndetse ntabwo yari yatangiye gufinina. Ubonye itangiye gufinina kwa ngo yatangiye kohereza umwuka uzana juiciness, uhita uyihindura. Mu kuyihindura usanga hasi naho iri tayari. Okay. Ariko kubera ko nubwo nyizinduye ndashaka gutekamo n'ibitunguru, flavor ndashaka kuvanga flavor. Kwako nababwiye hano ntabwo ari muri za shop cyaguramo burger, ni mu rugo. Mu rugo rero mu rugo rwose rugira flavor yarwo. Dufite bata yacu dukunda cyane, niyo dukunda gutekamo ibitunguru, imboga hafi ya zose. Kwako dushaka kugira ngo niduteka igitunguru kize kuza gifite ya flavor yacu iturutse muri izi nyama. Turanyuzamo baga hano, urabona icyo dukorera ngo turimo turohereza bata hasi, ariko at the end of time iri bushoke. Nimara gushoka iretse aho irekeye yazanye n'ikirungo kivuye mu nyama, yazanye n'umuhumuro w'inyama, yazanye n'inyama, mbese seasoning y'inyama yose irayizanye. Niyo dushyira mu bitunguru byacu turi bikoreshe muri burger. Ako kantu nako numvishe ngiye katuryohera. Aho waba uri hose uze kumbwira wenda nimba nawe wari wabikora. Ariko nge maze iminsi rwose mbikora gutya. Urabona ya baga yacu irimo irayenga inyengetera, inyengetera muri ya za nyama zacu, za viande hashi zacu. Uko inyengeteramo rero niko ndibuze kuyibererekera ku ruhande. Okay, urabona za nyama zacu. Mbese aho kugira ngo mvuge ngo ntetse ibitunguru ku ruhande, nimara guteka ibitunguru ku ruhande ndibubijyane ze kubishyira hejuru y'iyi baga, ngiye nkoresheje iyi baga yacu ikiri kirungo muri ya mavuta. Sinze kongera ikirungo mu gitunguru.
Ikiri kirungo muri amavuta ninangiza mbihereze ku ruhande. Nicyo kintu nkunda ni pano nini. Zinazizanye hano. Nindangiza ndafata cya gitunguru cyanjye. Ishwanyagurizemo hariya. Nuvuga ngo ikirungo cyose na flavor y'inyama yanjye. Na flavor y'izi nyama twaseye byose byirundumuriyemo hariya. Icyo nkora ni ugucurika umekinga shoko niba ari kinini ari ikizego cya ugiciye. Icyo nkora ni ugucurika ubundi kigashya. Ngo ubu mfite ibintu bibiri bagazanye zirimo zirashya baga pari cyangwa se inyama zijya muri baga zirimo zirashya ariko zohereza ikirungo hariya uko zishya zirekura amazi zikarekurana ya bara nacishiyemo nyijyana hirya nayo ziragenda ziyejegita ko zirejegita zirajyana hehe mu gitunguru cyanjye. Igitunguru cyanjye uraza gusanga gifite ya flavor y'inyama gifite cya kirungo nashyize mu nyama. Ni hahandi nushuna baga yawe wumvamo yose irahuye. Njye nkunda kubwira abantu ngo nimba uri umuntu uteka uzameke sure ko ibintu byose wakoze bijyanye umuntu urya yumva ikirungo kimwe. Njye rero no kubikora hano. Kugira ngo usuzume ko baga yawe yahiye uyigira gutyo ukayikanda ukumva ivuga cyane ibigifitemo juiciness nyinshi. Tuvuge nk'iya mbere twashyizemo irenda gushya. Nubwo ubwo ndakwigisha tekinike nk'iy'abashefu nyine. Wumve ijwi rigiye gusohoka hano mbuko nihuza ariko wumve n'iyingi nashyizemo bwa nyuma n'umwotsi. Vuga ngo imwe ibigifitemo amazi menshi cyane indi ifitemo amazi yenda kugera ku rugero twashatse. Tugenda rero dukumira ko yumagara ariko nanone ntabwo tuba dushaka yuko iza ikijejeba amaraso cyangwa se itari yacya neza. Unless ku muntu washatse kurya baga iri senya cyangwa se ikiri ikitamaraso. Turafata mbere na mbere hari za nyanya twakase. Nkunda rwose urunyanya rufite peseri igaragara narwo turushyiremo hano muri juiciness yagiye iva mu nyama. Urunyanya rwose rufite peseri ntuziyime. Nimurebe bino ngo mugire ngo ni amavuta. Oya, ni amazi yagiye ashoka ava ku nyama no muri bya binure byayo akabanuka agenda ajya hano. Mba niho takira za nyanya zanjye ngo zigende zumva ya juiciness yinjiramo. Muri icyo gihe rero ni naho mpita mfata ya white cheese yanjye ko ngiye kwisura nanatestinze. Ndabona rwose pari zanjye zimaze gucya. Ndafata ya cheese yacu nyishyize hejuru ya buri nyama kugira ngo ibimeritinga. Bibutse ko baga ifite cheese itameritinze ntago ubugiye gukora smash burger, ubugiye kwihimbira. Ushaka ko rwose imeritinga
umva ko ibaye. Iyi kwa kiri ku muriro mwinshi kuyihindura, noneho iyi cheese nayishyira hano something naha kwa ko ari mu muriro mwinshi. Urabona ko direct itangira kumeritinga. Ibitunguru byacu nazo tukabikoraho kugira ngo bidashirira, bibutse ko ntabwo ushaka igitunguru cyasaye cyane, kigishye ariko gishye mu rugero kitateza ibibazo. Mbese urunyanya narwo turaruhindura rufate agakushe, ariko ku runyanya biratandukanye. Urunyanya rushaka ko ruba rukimeze nkaho ruri fresh, waruryaho kumva harimo akantu kaga freshness. Niko dushaka, ntabwo ushaka ko rushya rwose nguze kumva rwahiye. In meanwhile dutegereje ko gahunda yacu itungana, turafata wa mugati wacu tukatemo kabiri. Nako ni umugati mwiza rwose wahiye muri discipline, wagira ngo wari wamenye yuko rwose ndi kwerekana. Habamo uburyo bubiri. Ubwa mbere ni ugutostinga imigati yose, ariko ko twebwe n'umugati umaze umunsi umwe ukiri fresh, umeze neza rwose. Urabona uracyoroshye, uracyafitemo freshness. Icyo nkora ndafata ya baga yanjye hasi, ntabwo nirwa nkutostinga cyangwa se ngira gute. Ndafata base, aba ari umugati umaze iminsi, ushobora kutostinga wose ko ushaka kuramo. Burya gutostinga gukuramo na humidity, ariko ngiye gutya nahita mfata base kiriho inyama yanjye hano. Hariya tayari. Tayari. Okay, which one else can I put in? Naha tayari. Okay, nimara gushyiraho base yanjye, kizaho ya baga, ndashyiraho urunyanya. Ndashyiraho urunyanya, nimara gushyiraho urunyanya rwanjye ndimije hano, niho ndafata ibitunguru shyireho igitunguru cyanjye cyahwanye neza. Nimba mubibona nka tekinike ndi gukoresha, rwa runyanya rutahiye neza ndushyizemo hagati y'igitunguru cyahiye ku kibe kimena amazi, noneho inyama nyishyira hasi. See how everything melt together?
They melted together. And the juiciness. So the juiciness is coming off. Oh my god. Can't wait to taste this. This is a homemade burger. Everything in one. Just the way I like it. Okay guys, oh my god, rwa rugendo rwacu rero, rwa rugendo rwa video eshatu zose zirangiye neza, zirangiye dufite produit final ko ndebe iteye ubwoba ra. Mwayibonye ariko niko mwayibonye neza, ndakeka mwayibonye neza. Umva iyi baga ugiye no kuyigurisha, ahubwo abashaka gukora business batangire, kwako iteye ubwoba. Gusa ngiye kwako ari ngewe nyine, urabona ntabwo nashyiramo nk'aka era cyangwa umukobwa wanjye ashyizemo utunyama tubiri ngo ndebe uko byaba bimeze. Ubwo bayita ngo double wrapper. Nayikoze double wrapper cyangwa rwa runyanya rwanjye, cya gitunguru cyanjye urabona ukuntu cyagiye kigahura na juiciness. Nubu ziko juiciness nyireba. Ubu rero guys, nkuko nababwira, ibi byose ntabyo uruganda rwakora utakora, ntabyo umwana yakenera hanze utageraho. Gusa igisabwa ni kimwe, focus. Vuga uti ni weekend nkubita akabaga ariko kandi nyarikiri kuri channel ya Mr and Mrs Pizzo's family, ndiho ko bateka akabaga. Nanjye nkore surprise abana banjye no munsi mbahe akabaga natetse. Ako hanze kararyo ariko ko mu nzu karyoha kurusha. Guys, muze mutugane rero, mukomeze murebe tuno turu n'udukoryo mu rugo twari nk'umunyu mu biryo. Tugenda turyoshye urugo, urumva umwana yabonye papa cyangwa mama yatetse baga, uyu munsi aravuga ati papa yasimbeye babandi tujya kugurira. Biraryoshye rero kwa kuri muri vacances mwasohotse, yajyanye akamabura cyangwa ubure twatu, hari utuntu basigaye bagura bacomeka mu modoka ko bateka bagawe neza ukaryoshye. Turi hano ku bwanyu ngo tubereke ibintu twakwikorera, ubundi urugo tukarutunga neza, abana bakatwishimira, cyane cyane umuryango. Kandi nawe umusore bateri wabyikorera, aho ngo ugende uvuge ngo ugiye hanze, biba binahenze ibyo hanze rimwe na rimwe, ariko wenda kubw'umwanya ndabyumva, nta nubwo ngari bikora, ariko ibi ni ibintu ukora wishimisha kandi unigaburira neza. Ntabwo uvuze ngo wenda nimba aho washyize inyama izahinduka, ariko at least washyize inyama uzi ko ari inyama pili, inyama itongeyemo ikindi kintu. At least wahashyize urunyanya uzi ko wahase ruri fresh, ntabwo ari urunyanya bakuye muri container maze umwaka. Igitunguru ni igitunguru wahase, ntabwo ari kimaze iminsi muri container cyariyongeyeho chemical product agitunga. Hari ibintu byinshi nasohora bigatinda, kuri no munsi nakanashatse gusorezaho. Guys, turabakunda kandi saguza tubereke uko bimeze. Umva ko n'agakobwa kanje gato yakarimo karavuga gati daddy. Ramuza abana, abantu bafite abana muzamutwihanganira, bavugiramo rimwe na rimwe, ariko ndakeka bitaderanje. Kandi abana n'umugisha, ni nabo tuba dukorera bino byose kugira ngo turebe yuko bikunda. Urano nanjye mbasangiza ibintu, ndahiruje nanjye nkabikorera abanjye, kabereka nti dore no papa yakoze baga, papa yagize gutya barabikunda. Ngiye ni mpamvu byerekana abandi. Guys, ni ibintu byiza cyane, ako ntabwo nakwibagirwa gutestinga da. Ngende nayikubise iryinyo naba humbye original bamera he mbaswa ndi mumira maritiro, bimeze neza cyane. Reka nifashishe icyuma cyanjye ndebe yuko nyicamo kabiri nkaza kubasha burya ngo baga umuntu uzi kuyirya utabashije kuyikubita iryinyo yose ngo yisature ntabwo uri umuryi, nta kiba cyagenze neza, nta kiba cyakunze rwose. Urabona nanjye niyo mpamvu nyiciyemo kabiri gutya. Guys, murebe, urabona dukunda inyama yahiye neza, ntabwo ari medium cyangwa se no, ni well done. Nyuma mureba ko nimureba neza, nimba mubibona amazi aracyarimo, iracyafite juiciness yayo.
icyo nababwiye rero guys, katwumva uko bimeze. Wow, tumanze niyongere, ntiyongeye ntabwo byaba ari ibintu, kubera ko ukuntu kuyifatana yose ubu nashyizemo utunyama tubiri ariko ndagicakira cyose nta binshinyuko. Yewe keretse mbashije koherereza abantu bose batuye aho batuye, aho bankurikira bakamfasha gutestinga yayo, inyama urayumva, ikirungo cyahiye neza, uruboga rureshimye kumva ko uruboga. Oh my god, umva muzamfashe bikore mu rugo, ungusha kujyana amakabya nkuru, nta baga nari nagura ngo ndye numve hari ukuntu uhekenye umva akantu k'akaneza neza k'uburyohe bw'inyama, ukumva uruboga, ukumva buri kimwe, nta nari nabikura. Muzambabarire uzabigerageza mu rugo zamfashe abinkorere nk'uko mbimusabye, ambwire ngo si binavuze n'ibyo muri video cyangwa narabeye. Oh my god, reka niyongeze. Baba we, ahubwo umuntu udakora ntuzajye kugura baga. Yewe inyama badoho ahubwo banza batubeshya nta kibereyemo. Wow. Oh my god. Yewe navuga bugacya gusa biraryoshye pe, ntabwo ari kwiha amanota. Mrs. P nabitestingara azababwira. Umwana mumbaga ko mukanya y'amarira byabaye ngombwa ko agenda akajya kumuhoza, nuko famille zimera. Ako guys biraryoshye pe. Wow. Mba kamanze turongera, turabakunda, subscribe.